Abajene. Imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba. Abajene, ko numva nta mbaraga mufite, abajene? Imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba. Wow, mubikoze neza. None ndumva mwazanye morale pe. Hanyuma rero, nk'uko mwumvishe itangazo, ndakeka mwese mwumvishe itangazo, mwaje aha ngaha itangazo mwamaze kuryumva. Yego. Sibyo? Yego. Okay. Ndumva rero tugiye gutangira igikorwa cyacu. Igikorwa cyacu ukuntu giteye murabizi, ni ukumurika impano, ukamurika impano yawe ukwiri kandi ukayimurika wifitiye icyizere. Yego rwose jaji, njyewe nifite icyizere cyo gutsinda. Uko wakigira kose, ko ari njyewe ugomba gutsinda. Aha nakubwira iki, ni inshuro ya kangahe uzamutsindwa? Hanyuma se nazaga nkagusiga, cyangwa wagize ngo gutsindwa bwari ubuswa bwanjye? Ni isaha itaragera. Ese ubundi mu rugo ufite ko abajaji bahari, ushoboye aratsinda. Ariko uyu mugabo usa na Siraje, sinzi ibye. Ubu se ko atangiye kuzana umunwa amarushanwa ataratangira, ubu natsindwa biragenda bite? Siraje na so wanjye, yego Kazungu, ngatsinda turebe. Ntanatsinda, ariko kugira ngo gutsinda se ni ibintu bingoye? Reka amarushanwa azatangire urebe. None se ko mbona mutangiye gutongana, mwaretse amarushanwa agatangira tukareba uraza kuba uwa mbere? N'ubundi murimo murapfa iki? Ndumva rero mwese muzi amategeko agenga amarushanwa. Ngiye kubabwira ibisabwa kugira ngo dutangire amarushanwa yacu. Ntawemerewe guseka undi, kuko buri wese afite icyo ashoboye. Yego? Yego. Ikindi ni ukuvuga uhawe ijambo, nta rusaku, kuko ibintu byacu tugomba kubikora neza, urumva, witegura ko uzanabikora ahandi no mu bindi bihugu. Wenda uzabaririmba, wenda uzabyina, ariko ugomba kubikora neza. Ubwo rero mureke dutangire. Okay, amazina yawe ni ayahe? Egide. Egide, irindi zina ryawe ni irihe? Manuel. Okay, impano yawe ni iyihe, Egide? Gusetsa. Kutavuga cyane, ubwo ufitiye icyizere? Niyo gusetsa. Niyo gusetsa? Eh. Ubwo urumva uradusetsa nyine, ufitiye icyizere ko uradusetsa twese tugaseka hano? Ndabasetsa. Okay, amahirwe n'imigisha pe. Okay, impano yawe ni gusetsa. Okay, Jide, watangira tukareba impano yawe. Umuntu aba araje arambwira ati: "Rero Manuel, wanyibiye inkoko, kuki inkoko yanjye uyijyanye?" Aba arambwira ati: "Njye inkoko yawe ntayo njyanye, inkoko yawe ijyanwe nande?" Ndavuga ati: "Njyewe n'uriya muntu mwiza yari aba arayihitanye, ahitanye nanjye." Ndavuga ati: "Tumushake." Tumushatse umuntu turamubura. Aba aranyataza ati: "Ni wowe mfitiye inkoko." Baravuga ati: "Njye ndarengana." Umuntu abamfashe gutya, njyana ku murenge. Ndavuga ati: "Ni njye ufite inkoko nyine." Nyemera gutya, turagenda, arandega, nanjye ndamukurikira, turaregana, bigeze aho turarangizanya. Umuntu aba aravuze ati: "Nubwo wahakanye iyo nkoko, niwe wayifite." Nimba ndavuga ati: "Nubwo nayemeye inkoko, ntabwo ari njye wayijyanye." Ese Egide, Niko. iyo ni inuzi uri kutubwira, iyo ni comedy uri kudukinira, cyangwa ni inkuru yakubayeho? Oya, ni comedy ndi. Cyangwa- Iyo ni comedy? Ni Utuvanye Rwamagana, utujyanye i Cyangugu, uratugaruye ngo amafaranga, ngo bakujyanye ku murenge, basanga inkoko n'iy'umuntu, ngo basanga n'iy'iki. Yewe Egide, ngaho genda wicarire iyo comedy yawe, uzajya kwikinira ku murenge n'inkoko yawe. Wagira ngo waje gutanga ikirego. Neza neza, tukuburanire. Ariko man, za mpano zawe ndazibonye koko. Ubuze kuturiza, ubura no kudusetsa, ariko wari uje gutanga ikirego warani kuri RIB ngo inkoko. Njye nari nabibonye iyo sura, ntabwo yasetsa Yewe, umuntu. Uragaragaye. Ah, nawe genda ugiye turebe ibyo ukora. Uriya mugore arareba ijisho. Nahagurutse yari afite ibyo kuvuga, ariko nagezeho birananira. Ibyo ni ubugoryi mwana. Ubu se wahaguruka ufite ibyo kuvuga, wageraho bikakunanira? Reka nze nkwereke njye ningeraho. Uriya se muhangaye muhabiri. Urasuruza ibya RIB n'inkoko mu makote no mu hajya tuye mu nkoko mu mupira no mu makote. Numbaza. Urasura wamuhangaye. Ubundi areba nk'umujura. Muheze rwanda. Reka muhe Aho rimwe. gushyiraho n'amatwi. Reka muhe rimwe yitabira amarushanwa. Ah, muhereza ayobora. Ariko se uwa kabiri katazi, akeneye ko tujye kumwitwarira, cyangwa nanamuheza ataraza no kugaragaza impano ye? Ubundi mwananyoreye. Witwa nde mukobwa? Amazina yanjye nitwa Nana. Yitwa nani? Wahunze mbere. Ufite iyihe mpano? Mfite impano yo kuririmba. Kuririmba? Yego. Urishuwe neza ko uraririmba neza? Yego. Urabyizeye ko uzi kuririmba neza? Cyane. Okay, Nana, ngaho tugaragariza impano yawe. Ushohoje isezerano ryawe Mana, nabibwiwe kenshi nkumva ari inzozi, narebaga hirya hino nkabiburayo. Shimwe Yesu unkoze ku mutima. Mumuhe amashyi, mumuhe amashyi, mukome amashyi, mureke ishyari, mukome amashyi. Ubwo rero ubonye bakubereye ugira ngo uratsinze, ubu uririmba uza ahari. Reka nze nkwereke impano ya nyayo yahirishe. Aha gera nawe wigaragaza turebe. Ese kuratsindwa. Aririmba. Witwa nde? Nitwa Witwa nde? Nitwa Bazanga. Bazanga? Iryo ni ryo zina ryawe? Bazanga. Yego mwega kazi. Bazanga. Bazanga. Muri karitsiye. Bazanga muri karitsiye, niryo zina ryawe? Mama ariko yanyise Bazanga kubw'Imana Alphonsine Mukangere Tesa. Mukangegera. Mukarugere rw'isana. Mukarugerero rw'isahani? Oya, Mukarugero rw'isawana. Urusawana? Mukarugero rusawana. Urusawana. Wo mu kihe cyarora? Umukiye cyaro gusa, iryo zina ni bwoko ki? Mu rugo ni Nyabyondo. Mu byondo. Okay, Bazanga, ufite iyihe mpano? Mfite impano yo kuririmba, mfite indirimbo yitwa Mukundane. Mukundane. Uri ready? Mm. Okay, watangira Bazanga. Riri kunshikara. Dore uko iyi si nayisanze siko nyisizayo, niyo magambo uwo musaza yambwiye. Arongera ati kandi mukundanane. Nkumbuye kubona abasore b'ibigango bakirana, nkumbuye kubona abamama n'abakobwa baboha ibiseke, uwakwereka abasaza babuguza ibisoro. Ibyo bihe uwabinsubiza amakanyi bageza guhahira kukira ibiryo byanjye bikaba umutsima w'amasaka disaba. Ubu ni muzinimeri imikeri n'amasaka y'abashumba, ibyo nkumbuye kuruta ibijumba. Icyo gihe gusangira n'abakuganye byari bitari twagusesagura, none ubu butunzi nibwo buri imbere. Dore uko iyi si nayisanze siko nyisizayo, niyo magambo uwo musaza yambwiye. Arongera ati kandi mukundandane. Nkumbuye kubona Yego, Bazanga, Bazanga, uburetseho gato. Bakirana. Bazanga, turi kumvikana? Yeah. Twakumvishe, twumvishe impano yawe rwose ni iy'abazanga koko. Iyo mpano ni iy'abazanga. Ariko Rwose nta birumvikana. wundi muntu wanjye imbere, natsinze. Kubera nyine uri Bazanga, urabizi ko watsinze. Munkomere amashyi, natsinze. Yewe, iriya mpano ye iranyemeje rwose, ntibazanga koko. Ariko manu urinda uvuga wowe wajya ukagaragaza iyo ngirwa mpano yawe, we kutagiyeyo ntabwo abandi bose bavuyeyo uri kureba. Ushaka kugira ngo ngaragaze impano nk'iyo ugaragaje, naguma mu rugo. Ishyari gusa. Ngaho genda ugaragaze tukurebe agiteri we. Okay, undi ukurikira naze. Ngaho munyempano we, genda ugaragaze tukubone. Okay, musore, wowe witwa nde? Yewe, banyita Karimunda Felicien. Karimunda, impano yawe ni iyihe? Yewe, impano yanjye niyo kubyina rwose nkabikora neza. Urabyina agashya? Cyane. Uzi kubyina neza? Cyane rwose. Okay, ngaho utangira utubyinire twereke iyo mpano yawe. Hoya, wibeshye Nze amazina, ubabeshye amazina, mubwira ngo Cajakaho. Ni General Benda wo mu Rwanda. We wacetse ukavana akavuga ngo ahubwo haguruka umucurangire atubyinire. Ngewe wakurikiye Haguruka Michael umucurangire mbere yo kuvugira Michael hasi aho Jackson. wicaye. Reka ncurangire General Benda wo mu Rwanda. Rangira wowe, mbanze imbere. Ucurangire iyihe? Shyiramo ya ndirimbo wa Wa? Yes. Wase ni indirimbo yo kwana. Indirimbo ya Platinum. Platinum wa? Platinum zisagira iyo ndirimbo cyane Diamond. Diamond. Diamond nyine, bamwita Diamond Platinum. Twagiye. Mwajya imbere ugaragaza neza. Niko uriya muhungu ni umusazi, ariko rwara ibicuri. Urabibonye we? Kwacuranga akitura hasi, bimeze bite? Ureka nkubwire, impano z'uyu munsi umva zansekeje, umva narwaye ipavu, ukuri Uriya turamuhangahera. Ngo yitwa ndera, ngo yitwa Bazanga. Ni Ngo Bazanga. Pe, neza arizo ari Bazanga. Ibazanga yiwe mutuye hasi. Yewe, Abana yanjye, umva ndume pe, urasura bara turabahaye ayahe manota? Abanyempano b'uyu munsi. Umva barasekeje n'ibigenda gusetsa cyakora. Ariko se reka atazi, akeneye ko tujye kumwitwarira cyangwa nanamuheza ataraza no kugaragaza impano ye nk'undi mwananyoreye? Wayimuhaye si ubundi ubu ngubu ukariho gukereza igihe afite impano. Ariko wanjye nzoga ke wa mugabo. Genda ubu, genda utsindwe, ubundi nanjye nze nitsindire. Ndakugenda hose uri umuhanda, wagiye utsindwa neza. Ok, amazina yawe ni ayahe? Nitwa Jado. Ok, Jado, nubwo ni Jado, impano yawe ni iyihe? Mfite impano ya comedy, ariko mwamfasha uriya muvandimwe wanjye akaza akayimfasha, ntabwo nayikora ndi njyenyine. Ok, ushaka undi muntu mu kirano? Yego. Kuki utazanye bagenzi bawe? Nta mugenzi wanjye mfite, bibaye byiza umuvandimwe umwe hariya mwamumpa akamfasha. Ok, nta mugenzi wawe ufite? Yego, nta mugenzi wanjye mfite wo kumfasha. Ok, ye musore, haguruka wowe uze umufashe. Ntazi uriya agufashe, komeza. Tugiye gukina nyine agakomedi, bigaragara yuko untwara 2000 nayakwaka ukayanyima, none nkagukubita urushyi. Noneho reka dukora, ari wowe yantwaye nanjye ndi kwasi. Oya man, ntabwo byakunda kuko ari njye wanditse kara gakomedi. Ok, narebe ntari, ariko none umubita nkababara, nanjye ndahita ngwanyoko. Hindukira man, ntabwo ushobora kumpa amafaranga ngitoraguye. Iki? Njyewe mpa amafaranga utoraguye cyangwa bitaraba bibi. Njye ntoraguye amafaranga? Njye impa amafaranga yanjye cyangwa nkwivugane. Njyewe? Impa amafaranga yanjye hakiri kare cyangwa nkwivugane. Reka nze nkwereke. Wowe nta nazere twaguha. Ni umusaraba w'umutuku. Ni wowe pe.